Muraho mwese inshuti banywanye, ndumva ntewe ishema n'ubwuzu no kubasanga dusabana dusangira ibyiza bitatse inganzo muri iyi sango ngeneye mwese. Ngiyi inteko igenewe mwebwe mwe munakunda umuco gakondo nk'iyi nganzo igaba umutuzo ikaba umutozo ugorora ubwonko n'ubwo bwenge tukabuhaha. Kebuka rero urore aho hasi ukande nawe uhafate ibyimbi byiza nk'ibi bihagusanga, kuko iyi nganzo igaba umutuzo itazatuza kunyuzwa nk'aha. Uyu murongo unyuzeho none ni nayo sanga ihoraho iteka, uzajya usangana udusigo twinshi tukuruhura imvune z'umunsi uryama ubitse akayaga ibwonko. Iyi si nziza tubaho twese tukayigenda amanywa n'umunsi, ariko turwana n'ibidukwega bukajya kwira umutwe ari ntawe muvunana ariko kabando. Ibete hirya ukatire nk'aho uzuhasanga udusigo nk'utu tukuruhura ushira agahinda, ndetse uhavome isomo ry'umunsi riguha impamba igana igitanda. Tuzagusurira abo basaza badutanze iby'iyi nganzo twanasanze bayidusumbya, bayidusangize tubavumbe tunabavomeho ubwo buhanga. Tuzanasanga abasore nkatwe nabo bifitemo iyo mpano, impamvu nyayo itumye tunaza ngo hate inganzo itanaducika kandi Rwema yaradutije. Ba nyamwaraho mu gikari batagihezwa gufata ijambo, n'aha rwose uzabasanga bahasigura ibyo kudusambi na twa dusuna tuboshye neza. Ni urugendo dufashe none, ariko nshaka kutaguheza nawe ukaza tukarujyana, nkamenya rwose ko tunajyanye kandi n'ejo tukinajyana. Dore icyo nshaka kumfasha rero, kuraho hasi uhafate ibyimbo nawe winjire mu muryango, icyo washimye cyo ukitubwire, icyo wanenze bibe uko nguko. Tuma n'abandi bamenya ibyaha maze ubasangize ibyo uhasanze, unababwire uko wabibonye, kandi n'ejo ugaruke nawe, niwo musanzu ngusabye rwose. Kubaho ku isi ngo ni ukubana, ntunte hanze ndakwinginze, bana nanjye muri ibi byimbo ntera inkunga mu buryo bwose, inama zanyu nazo ni ngombwa. Isi y'ubusizi niwo murongo, hafata ibyicaro bigukwiye ubundi byiza bihagusanga iby'iyi nganzo ya kanyarwanda tuvamo twese mu muco wacu.